ikaze hano kuri stade bije ubimare kuri stade bije ubimare tujye kwakira ikipe ya Rayon Sports igiye gukina n'ikipe ya APR APR rwose ndabona bihagaze neza barakwereka dore ikibuga bigiye gukiniramo ni ikibuga kimeze neza cyane rwose aya reka turebe ikipe igiye gutsinda muri uyu mwanya le niba ari Rayon Sports urabona Rayon Sports rwose ifite confidence ya danje APR nabo ndabona abafana basaze aya nge wumvaga kuri mikoro ni Axel reka twakire Rugangura nawe agira icyo abivugaho Rugangura urabona ino match ari ihe kipe igiye gutsinda muri kano kanya reka turebe yewe nk'uko babivuze hano uwo mwumvaga yari Axel njyewe hano uri kunyakira amajwi ndi Rigani reka tubereke ku mpande zose abasimbura ubwo tuza ku ruhande rwa Peri uyu musore rwose mu mwibuke ubwo yatsindaga Kiyovu muri 2019 rwose uyu musore arapise cyane uyu musore rwose ari gukora shifu mano za danje yiteguye gusimbura ikipe APR FC dukora ku ruhande rwa Rayon Sports hari umusore w'ibigango umusore hano ku ruhande rwa Rayon Sports ari gukora imyitozo rwose nkuko mubireba urabona Rayon Sports rwose irimo kwataka cyane nkuko ubireba urabona yarushije rwose APR ewa urabona rwose imaze gutsinda ibitego bibiri byayo ku busa bwa APR ariko reka turebe icyo match igiye kuduha urabona ko ibintu biri guhindura isura APR rwose bimeze nabi atira purasoma imbere ku ruhande rw'ikipe ya APR nkuko mubireba rwose APR imaze gusimbuza ariko reka turebe APR rwose ndabona umukinnyize agafite kurangira cyane rwose Rayon Sports itangiye kujyamo ikintu cy'igihunga ariko reka turebe kuri igitego cya mbere cya APR urabona imaze kunganya na Rayon Sports 2-2 ariko urabona APR ifite gahunda ya danje Rayon Sports ati rero rwose nayo kankubwira rwose wakipe we ngiye kukwigira amayeri ibingibi nabyo ati APR nawe tisigwe wanzanye share kankwereke ngende APR wowe nanjye ndire yo mwa aya urabona rwose iminota ikomeje kongerwaho bongeyeho 5 reka tere ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sports niba iri buze kwiganza ku mukinnyi rwose wa Rayon Sports wa APR bamaze gusimbuzamo rwose aje ari igikoko ariko ndabona umukinnyi wa Rayon Sports avunitse ijosi urasoma ku ikipe ya Rayon Sports Rigani rwose urabona uno mukinnyi rwose wa Rayon Sports baramukonyoye rwose ijosi bararigubanyije nawe agira icyo ubivugaho njyewe Rigani nk'uko munyumva hano kunyakira amajwi hano gatanu ku kandi Axel urakoze cyane hanya reka dukomezanye dukuri cyane umukino hano ubwo rero imaze gusimbuza ariko haje umukinnyi w'igikura nkoka kuva muri Nigeria uyu mukinnyi arakata niba kate
tankere za buri kanya kufura za buri kanya uyu mwana arenze umwibuke penalty yatsindiye muri Colombia ubwo yatsindaga ha aba Nigeria kane nacyo gihuka vukiramo arabukata arabukata kubita takre icenga go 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 oh umwanya uje go America kubisa mikitago cyakane kuri Bidario Sport ha hari igikombe cyateganyijwe rero hari igikombe cyateganyijwe kubatsinze reka hano rero tugarutse ku mukinyi wa APR watsinze ibitago bibiri byiza cyane ubwo yaramaze gusimbura naye n'igikombe kiri hafi tugaruka hano kuri manager hano rwose umukire cyane tuza teguye ino mikino yose washyizemo akantu uno mukire rero ukaba umureba neza reka tugaruke ku mukinyi wa APR byishimo byamurenze cyane yishimye cyane bitewe n'ukuntu umva bamukubisa ama contre-attaque ariko arigaragura avuga ati iki gikombe byangana gitwara pe rero tukaruka ngaha turabereka igikombe nk'uko bigaragara igikombe hano bahatanye rwose kirahari cyane neza cyane iki gikombe rero manadepere ahaguruka dore agiye kumuha igikombe nk'umuntu witwaye neza umukinnyi witwaye neza wa APR ah ku mukinnyi wa APR afite ibyishimo byadanje bagiye kumuha igikombe hano ha bagi foto ikamwira muri kamera muri gifoto ikamwira ngenda kubwiye satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho rero ibaha imbaraga dore hano mukinnyi ari murika bagiye kutwereka ikirimo niba igikombe kirimo iki rero niba ari amadolari aca bugufi tukareba ikirimo I want problems always tukareba ikirimo neza cyane ah kimena harimo igikombe cyangwa ikintu gisa neza nk'amadama tureba neza harimo igikombe cya silva harimo igikombe cya silva neza cyane araserebura umukino uyu munsi akaba ari ukugenza kuri sitade birye byose tukasanga kubategurira umukino w'ubutaha uzahuza Gasogi United na Muhazi Fuse Now, ciao, ciao.